Ahubwo se numva igihe wahereye kuburana ngo wari warangiza? Se mama, ngiye kurangiza. Nakubwiye ngo kubura vuba vuba, tujya kureba wa muhungu. Se mama, ngiye buri munsi. None ahangaha uhita ujya kureba Gayera? Ntaho. Hanyuma ko ibiryo byashize utwo ndarya neza? Se mama, Kandi urabizi njye sinajya mu murima. Yego, turabakene, si ahubwo sinjya gukora amafaranga. Nta nubwo wangirira impuhwe. Ntabwo impuhwe ziri none ahangaha. Kubura vuba vuba ujye kureba Gayera, ntabwo. Mama, njye ntabwo nzajya mpora njya. Bagenda ugize vuba. Ubundi bukobwa bw'iki gihe bwigize ibiki? Ariko Mana yanjye, ubu koko biranze, koko ngiye kwitwa indaya kubera mama, kubera irayi. Akoye muko kuko uri kurizwa n'iki? Ubu uri kurizwa n'iki? Ntabwo njyana. Yewe, wereka nkubwire, uyobewe ko aribo batugaburira icyumweru kigashira hagatangira Ese ikindi? mama, nta nubwo wajya. Nutajya tukava muri ino nzu, turabaho dute? Basi ndaza gushaka uburyo, ariko buri munsi ntukajye. Ushaka ukuntu ujya cyangwa ukubita ugende warize unarize Mama, icyarimwe. basi wangirira impuhwe ko. Ndakubwiye ko ashaka ukuntu ujya, ahubwo ndumva ngo nawe nibeshye nsange noneho nzumva akantu gatoya ngo namuhaye keya yewe, ugerayo umuguyaguye, umufata neza uko bafata abagabo. Ese mama, nawe ujye wigira, ariko. Njye nigira se nyine nawe bateretaniye, ugomba kumufata neza nkazajya nirira neza. Cye, ubundi ibikorwa by'iki gihe nzajya nkwigisha uko bafata abagabo. Mba nkubwire, none ahangaha nta mushyikirano njye ngirana nawe, ahubwo ugira uhaguruka ugenda, uri kunyumva? Kandi ikindi, yampaye 5000 by'itike, ariko none ahangaha ugiye kugenda n'amaguru bitewe n'agasuzuguro. Ntaho njya. Urajya yego. Ntaho njya. Umva, reka nkubwire, ugomba kugenda ukanamufata neza, ukazana arenze 500, uri kumva? Ndagiye. Haguruka se ugende. Yego, ni karibu. Mwinjire. Ah, muchérie, nari ngukumbuye iminsi myinshi, mbabarira umubere, ni ukuri. Ko wavuze ni ukuri. Ese kuri kunyiya, ntabwo wari umwumvuye. Nzi ikibazo ni ikihe? Nta kibazo. Nta kibazo. Wowe basi kwicarana iminsi myinshi. Uje n'akamoto. Uje n'akamoto, nose amakuru y'iminsi, ni ukuri nari ngukumbuye. Iminsi myinshi disi, nose mama wawe ari aho. Naramubyishe mu gitondo musirya amafaranga akuzana ku kamoto disi, yayaguhaye wateze. Ni ukuri nari ngukumbuye. Nayisanze rero mvuye muri siporo, ariko nyine ntinabwiye mama ahubwo nifite ubwoba ko utaraza. Ndabaye mbabibona, usubiza ukuntu ngukunda. Ko niko utameze neza. Meze neza, ntabwo ari kubibona se? Meze neza. Urasa neza disi, wambaye neza, ariko nyine wambaye neza. Ariko ndi kubona utishimye, ni ukuri hari ukagira ngo hari ukuntu hakenewe kumwinjira. Oya, ndishimye. Nizere ko uyu munsi nanjye ntabwo turaza kumvana nk'iki nk'icyumweru kubona gutaha. Oya, ntabwo ndi bukunde nyine, hari gahunda mfite. Ngo iki? Ndi buze kujya kugura. Rero ibyo nakubwiraga nyine ako kinyira twagumana n'ibyo ubuzima bwanjye bwose. Ahubwo nyine biragiye. Uragiye. Ariko reka nkugire, hari n'ibintu nyine mba mbona bidasa neza. Buri munsi Ubwo ushaka isaha yose unshakiye uzajya umbona. Si nkaho umuchéri wanjye gute, ni gute nagushaka n'impuhwe? Nyine ndabyumva, ariko nyine buri kumbangamira musanze. Gusa ariko ko nyine nkubangamira. Oya, ntabwo umbangamira, ariko Oya, nyine. nose ubwo niki mbona numvishe kweri? Oya, ahubwo nyine hari ahantu nari mfite ngiye kujya. Vuba basi nk'umuchéri wanjye ugiye kunsoma, sibyo? Oya. Ase tugize tuvuge bushiko. Ntabwo unsoma? Utazana ibyo bintu. Munsi reka mubwire, hari ibintu nyine biba bidasa neza buri munsi, buri munsi uzajya wenda igikoresho cyawe. Ushaka ko ntasa neza se? Oya, usa neza. Oya, wajya wowe ko nta neza ari sérieux. Ushaka kuvuga amafaranga mpa mama wawe. Njyewe mba ndi gukina. Oya, hari. Umva basi ibiki ugiye kumura, ugiye kunsoma nawe dutaha. Ase gute bidashoboka? Se ntabwo wumva? Uri kubona tumva se? Oya, mfite impamvu yanjye. Oya, ibyo ntabwo bishoboka. Ugiye kunsoma byibura akabizikama. Ase wazagiye unyumva kwezi. Oya, subizi ko mwumva se, ariko mfite impamvu. Urabikora, ntabwo ubikora? Urabikora. Mbona njye. Njye uransoma cyangwa ntabwo unsoma? Ntabwo mbikora. Ibyo waba waje hano gukora iki se? Niyo nabwiye ngo uraho. Asa Ntukajye umenyera n'undi munsi nimba amafaranga ya mama ibyo ndabarinze. Ubwo ushaka ko amafaranga banki nta kintu amaze se? Oya, tujye tuvuga ibintu tushyire mu gaciro. Ariko yego uragiye, ariko umva, guhera uyu munsi nanjye nta mafaranga nzajya kohereza mama wawe. Mumbwira ngo muzajya ko mwaba mukabije mbese. Ase muzajye mujye mumubwira. Mama nabimenya aranyica, ariko Bakwita gute? Nanjye banyita Vicky. None se kubona ari mushyashya muri izi karitsiye, kandi ndakeka wowe uhamenyereye, muhamaze igihe. None ko nifuzaga ko wamfasha kumenyera karitsiye. Yewe nyine ngiye mvuma. Nyine urabibona, iyo umuntu ari mushyashya muri karitsiye aba akeneye nk'inshuti, kandi nawe njya nkubona rimwe na rimwe, ariko nkabona uri umuntu utavuga, nyine nkakwibazaho ibintu byinshi, ariko mba mbona uri umukobwa mwiza se. Njya nkubona ugiye guhaha rimwe na rimwe, nubwo nyine ntakunda kuba, ubu ngubu nibwo niyongoje nkavuga ati reka mve mu rugo, ariko kuva kera narakubonaga nkumva nyine nifuza ko twamenyana. Kandi uri mushya muri karitsiye. Nyine neza ko numva ufite ikibazo, kumenya nawe hari icyo bigutwaye. Nta kibazo nyine, nzajya mbona atari. Ndamubona ariko ntabwo nzi ahantu atuye. Iwanyu ni hariya hepfo? None se uwaguherekeza? Ubundi ko ntawe nari nzi. Ewana, byari iby'agaciro kumenyana nawe, undi mushyashya muri karitsiye, umukobwa mwiza nkawe. None se ufite umukunzi? Abo bantu nyine utangiye duhura, ariko ko tuzagenda tuganira cyane. Byambabaza ubaye ufite umukunzi kabisa, ariko uwo mukunzi yaba yaratomboye kabisa, uri umukobwa mwiza witonda. None se wansezeye? Aha mani, ntabwo nzongera gutunga amatushe uriya mukire ahita agura urufuni runini. Ewa, umunsi mwiza, ewa, umunsi mwiza nzanga nkomeza kuza kumugura nta ribi. Noneho amakuru ugomba kuyatunga. Wumva iki? Baba we, noneho ndamwica. Ibyo bintu se niyo babikoze? Twavuye hano tubyumvikanye neza. Mana yanjye, noneho ni cyiza ndakica. Ako byihorere, icyo kibazo ntibuze kukikurikiranira. Oya we, ntugire ubwoba, ariko ntugire ubwoba, ndagikurikira. Ariko noneho ni cyiza ndakica wese, twavuye hano tubyumvikanye. Nta kibazo, ndabikurikirana, ntugire ikibazo. Mana yanjye, ruriya rukobwa ntabwo rwavuye hano ndubwiye ukuntu bafata neza abagabo.